Mati naho kugeza amajingo yamaze kumenya batandatu nabo bamaze kuhagwa Imati kitse amaze kugwa batandatu M23 ifata n'inkomere yabo imwe ubu ngubu iri kuvurirwa mu bitaro muri kamba mujyanye kuri poste de santé hano bita Bweru ubu ngubu iri kugenda yavansa nubundi muri iziriya localité nubundi nyira localité hariya za Ihura Ikaronge na ahantu ho M23 iri kugenda yavansa aho ngaho mvuze rero ni muri Walikale ni muri Walikale muri groupement ni muri Kale muri groupement Kisimba muri secteur wa Nyanga donc kara gace bita Karonge Nsuka ndetse nare hakujya za Ihura nubutye bwo M23 nubundi ikomeje gukomeza gufata ubu village donc ama village yaho ngaho umunota ku munota M23 iri kugenda yongera ariko ubu ngubu M23 ku makuru mfite nabuno irateze ari azatambi irateze zagahira irateze kuri bushahara turabasuhuje tubifurije ibihe byiza ni nako tubahikaze kuri mwe mwese mukurikiye Anda TV Rwanda aho muherereye mu nguni z'isi zigiye zitandukanye hari abadukurikiye bari ku mugabane w'Uburayi abari muri Amerika abari muri Australia abari ku mugabane wa Afrika by'umwihariko muri aka karere k'ibiyaga bigari duherereyemo mwese rwose turabasuhuje na makuru mashasha rero nubundi tubazaniye ndi kumwe na Clever Bemba imbone yacu iherereye muri Kivu y'Amajyaruguru na mashasha rero tubazaniye ndakomera Bemba bravo muraho mukomere Claude afite morale ba morale iriho nta kibazo ndo ntabwo bano bavuga morale tozeni holobi na morale tozeni ah morale ezali kaka eh nyine babavuga ngo morale igihezuru cyane rwose ku kigero gishimishije hejuru cyane yego irahari rwose irahari ariko Bemba bamaze iminsi udasuhuza ba bakunzi bawe kuri Anda TV Rwanda nabonye rwose bavuga bati Bemba uwo mwana w'iwacu muri Masisi nahatubera dushakishije amakuru yego atubwira uko ibintu bihagaze hari abo usuruza mu hakanya gato duke tujya amakuru y'imirwano rwose iri kuvugwa hano muri Masisi n'ibindi bice wabanza ukabatesa yambo kansuze nyakato tuze Saje Manzi Kanezerwa John Intwari Bigeme Inyanza Salvador Ingabire Didienne kansuze Jacques Muhoza reka nzuhuze Amani Eli tuhuze abavandimwe bose bari muri iriya nkambi ya Kanyarucinya nongere nihanganije n'umuryango wagize ibyago baza kubica babajije Quatre Samire yo bafashe mu nkambi hariya mu nkambi ya Burengo abantu babaziza yuko rwose bafashe Quatre Samire fra turasambira baza kubica ni umumama witwa bamwitanye n'umugabo we ni umumama witwa Neema n'umugabo we Janvier Imani bahiruko ridashira bagira abayabiye yana nabwo baje kuyabasaba niba batinze bahita bashyiramo amasasu barabarasagura Imani bahiruko ridashira rwose ni mu nkambi ya Burengo babiza karengane ariko rwanyu nabonye karengane karushaho rwose guhabwa intebe no gufata indi ntera basi ni gutyo nizo byacu byahangaha wa muvandimwe we ibyo ko mbona intare zasarambwe zimeze nabi rwose ziri kugenda zishira ako karengane bw'ubuvuzi bwa nabi ku herezo ukurikije uburyo noneho ubu ngubu reka nk'izariya amavubi zigenda zifata ibindi bice byinshi cyane ari nabyo tugarutsemo Bemba ubu ngubu noneho ahitwa Kati haravuga imirwano Kagira haravuga imirwano Sate haravuga imirwano Bweramana haravuga indi mirwano utu ni uduce natwo turi kuvugwamo imirwano itoroshye kugira ngo ni amakuru tugiye kugeza ku bakunzi Rwanda TV tubereka cyangwa se tubabaha uburyo ibintu byifashe muri iyi mirwano ni indi iri gutsindwa Pati ni indi iri gutsindwa Kabira ni indi iri gutsindwa Sati cyangwa se Bweramana Bemba aya makuru turayacukumbura turatangiza uburyo burambuye rwose ni operasiyo zikomeye ziri kubera nk'ubu buke
ariko mbere yuko tujya mu aya makuru kuko duce tuvuze hari n'imirwano twavuze guhera mu gitondo tugenda udutanga update tugenda yaduha nyuma yaho mu 28 fashe kalende ubu ngubu irakomeje isatira pinga ariko nanone twibukiranye neza ko yinjiye no muri radikale amakuru aratubwira ko nabwo ikomeje reka tubanze duhere kuri iyo operation mu 28 yatangiye ku munsi w'ejo ku cyumweru ubu ngubu bigeze he dem ubu ngubu iri kugenda yavansa n'ubundi muri ziriya lokalite n'ubundi nyira lokalite hariya za Ihula Ikalonge na ahantu ho M23 iri kugenda yavansa aho ngaho mvuze rero ni muri Walikale muri groupement ni muri Walikale muri groupement Kisimba muri secteur wa Nyanga donc kari agace bita Karonge Nsuka ndetse nari hakurya za Ihula ni ubuce bwo mu 23 n'ubundi ikomeje gukomeza gufata ubu village donc ama village yaho ngaho umunota ku munota M23 iri kugenda yongera kandi noneho hariyaho ni ahantu twavuga yuko rwose itari guhura n'ibibazo kuko ntabwo bari kuyataka imbaraga nyinshi bakomeje kuzishyira donc iyo iri kugenda ikasanga ntituzarenda nk'icumi dutanu makumyabiri tukirukankina ntabwo turi gukora resistance ngo turaresiste abandi bagiye se ko nubwo uri kuvuga make kandi mu minsi yashize bari uruhuri rwabo buhaniya muri Walikale muri ubwo buce ntabwo bahari ari benshi ni ukuvuga ngo bagiye kwikosantra bajya hariya za Walikale nako bajya muri Pinga ni ukuvuga ngo imbaraga zose mbese kuko bazishyize hariya Pinga ku makuru yo mfite noneho ni uko hari n'abasirikare ba FARDC bari kuva Walikale zone bari kuza hariya Pinga kuko kugira ngo barebe ko bafungira hariya intare za saramwe zitabinjirana ariko ku bugoryi bwabo bakaza gufungira hariya Pinga kugira ngo intare za saramwe zijya gufata umujyi wa Pinga bakiyibagiza ibindi bice bari gutakaza n'ubundi biri muri biriya groupement muri iriya secteur ya Banyanga bari kuhibagirwa kandi noneho bari kwatakaza ibice n'ubundi uko bitakaje M23 ikahinjira urumva yuko nabo navuga ko batangiye kubara basubira inyuma ko izo strategi ziteye gute banashyira imbaraga Pinga ngo bakumire M23 ntiyinjire kandi nanone iri gufata ibindi bice aho bakayirengagiza uri kumva ko navuga ko M23 yo ishobora kwavansa n'ubundi ikavansa ikinjira n'ubundi Pinga ikajya kuba yabafungira n'indi mihanda bagasigarana Pinga ariko na badafite ubwinyagamburo nk'uko bimeze muri Goma buriya muri Goma nta bwinyagamburo bafite buretse u Rwanda na kono n'amazi naho rero bashobora kujya kwibona bakibona muri Pinga nta bwinyagamburo bafite n'ubundi kuko no bari gushyira imbaraga M23 ariko na M23 iri kongera imbaraga kuko hari abasirikare benshi ndi kumva mfite amakuru n'ubundi bari kuva Kicanga bari kumanuka bari kwerekera hariya bari kumanuka rwose za Gashuga wowe bafite n'amahirwe ntabwo bajya bagenda n'amaguru bafite imodoka bagiye bakaza Sadeke ibyo bimodoka hari n'ibimodoka byari biri ruguru za Cyorirwe nabyo binyuze hano za Iburungu n'ubundi biri kumanuka bivugitse ko bigiye gutwara abasirikare n'ubundi bamanura hayapfo ziri kwerekera za Pinga uri kumva yuko rwose ikintu cyo navuga nuko M23 ishobora kwavansa cyane muri ino minsi ukabona ko ifite objectif rwose mu byo muri precise cyangwa precise twavuga ko kuri ya akse ya Kalembe M23 igeze bo ubu ngubu n'ubundi yakomeje kumanuka kuko uvuye hahantu bita za Gishari n'ubundi navuga ko ariho yari ikiri kuko ntabwo ari akora avancement neza nibe yavuga n'ubundi kumanuka ariko n'ubundi baracyahanganye kuko imbunda ntoya nini n'ubundi ziri kuvuga Claude naho kuri yafatiyeho yinjira muri Walikale ho twavuga ko ibintu bigeze niba wabonye amakuru yakomeje kwavansa n'ubundi ho yakomeje kwavansa ariho ndi kukubwira ngo iri kwinjira muri iriya groupement muri iriya secteur ya Wanyanga iri gufata ubu village nyine
Donc nta kintu kigoye. Nta resistance. Nta resistance kuko imbaraga nyinshi n'ubundi baje bazohereza hariya muri biriya bice za pinga. Ariko se kuko bafite imbaraga cyane pinga ubundi ukabona ko bemera gutakaza ibice kandi two muri wali karimu ya sekiri ya Nyabanyanga pinga ubundi bemba wa zaba terwa ni pinga pinga isobanuye iki mu byukuri isakaye kamaro pinga na gace gafite ikibuga cy'indege icyo ni icya mbere niyo avantage ya mbere uko muri Walikale hari ibibuga by'indege bibiri hari kiri pinga n'ikiri Walikale centre zone nubwo ngo bari gucunga kugira ngo ako aka aerodrome n'ubundi kadafatwa iyo niyo avantage ya mbere no ukongeraho ko hari ya pinga n'ubundi navuga ko ariho hari hari icyicaro niho ntuzari yicaye gito uri kumva yuko ikibuga cy'indege ko bari muri leta majoro za gido no kuba hari n'ibindi bya facilitaga n'ubundi kubijyanye n'ubuhahirane n'ibyo kurya n'ubundi byashoboraga kujya muri Goma bakoresheje ako utwo tudege dutoya tu yego be murakoze kudukurikirana iyo mirwano n'ubundi kiyo hasi ya Kalembe werekeza Pinga naho handiye mu vetuwa y'indege muri Walikale azigeze nibyo uri kubonera amakuru masa n'ubundi turaza bita tuyageza ku bakunzi ba Rwanda izi Rwanda tuge rero kwimirwa ntago ari aha gusa kuko hari n'umutundi duce nk'uko nabivuze ipasi hari Kahira hari Sake hari Bweramana reka tubanze duhere ku mirwano iri kuvugwa pasi iyo iterite bene bo mpati nayo ni igice n'ubundi kiri muri Bashari Mokoto muri groupe ma Bashari Mokoto naho ni muri Masisi ni ukuvuga ngo mpati naho niho bariya bazanendi n'ubundi bo muri Nyatura abazungu bo kwa Jean Marie n'ubundi bavuye iyepfo za Kito bavayo za Mukengwa bava mu mashyamba y'umuhepfo noneho bumvise ko imirwano Karembe yamaze kubatombe bimajina ko n'ingabo za M23 ziri yari za mpati n'ubundi ko zaba zamaze kuhava noneho bo baza kuhagaba ibitero bamaze kuza kuhagaba ibitero M23 n'ubundi irabakubita irabarasa ibageze yepfo Kitso na Kitso nayo ihita ifatwa ibatombe M23 ihita ifata na Kitso yampaye Rwango baje kwataka mu gitondo bamaze kuza kwataka bataka ari amati intare za saramwiza ziri hejuru mu misozi ziramanuka zumvishe ko bageze muri centre barahangana zirabakonkobora paka zibagejeje hasi za Kitso n'ubundi noneho naho Kitso n'uwo bari bafite defense ikomeye kuko numvaga ko hari abayobozi ba Wazalendo n'ubundi bo muri ya Nyatura n'ubundi bahari intare za sarambwe zamaze kubakuramo nizo zicayeho hasi za Kitso uretse ko hari ahantu n'ubundi ntabwo ari ubwa mbere intare za sarambwe zigiye zikafata ariko ntizihabe ntizihabe kubera icyo zihagera ntizihabe zikisubira inyuma zikinyike navuga ko ari agace katari keza n'ubundi mu bijyanye n'imiturire na agace katari keza rwose ku buryo intare za sarambwe zagenda zikajya kukiteramo zikakabamo biturukanye n'ukuntu hateye n'uko hateye wari uvuze ngo ni agace katari imiturire ka intare za sarambwe zikunze ahantu hari abaturage bo nibyo ziba ahantu niyo hateye abaturage navuga wenda nuko nari mbivuze mu buryo butari bwo ni ahantu wabona ko kwashyira defense n'ubundi biba bigoranye kuko ntabwo ari mu misozi nk'uko nari ndi kubivuga kandi intare za sarambwe zikunze kwibera ahantu harimo imisozi ahantu harimo n'amashyamba noneho aho ngaho ho rwose ubona yuko ku bijyanye no kubona ko intare za sarambwe zihaba zitari zafatiye epfo za Mukengwa na za Kivuruga ukabona yuko zibigoye noneho ziyazagera zikava ariko ntabwo nzi niba n'ubungubu ziri buhave ibyo wenda ni ku bitekerezo byanjye kuko nari nkurikije kuko n'undi hari n'indi minsi y'ubuventura yagezemo n'ubundi irongera yiviramo n'ubundi ni nk'uko yanahagera kongera ikiviramo byose birashoboka imirwano yabaye aho ngaho nta bira ufite ahubwo naguhereje navuze hariya ibyabaye nibagirwa no kuguhereza bira y'ibyabaye hariya muri za Karembi hafi ya za Kishari
hari yahaguye abasirikari bane ba donke bo kwa Gido noneho hariya muri ahantu bita Nsuka ni hakurya za Kalonge muri village ya Nsuka kuko hariya M23 yamaze gufata lokalite iri lokalite Kalonge hariya irimo village ya Nsuka noneho akaza na lokalite Ihula izo ni lokalite ziri muri sekitere wa Nyanga hariya ho nkuko nabivuza ahubwo hari abarwanyi bo muri NDCR Nove 13 bahise bishyira mu maboko ya M23 yego wenda iyo birana inayibagiwe harimo ariko abarwandofone n'ubundi barimanze bari baravuye muri za mayimayizi cyangwa za Nyatura abo 13 harimo abarwandofone n'ubundi bakomoka iyo za Nyange abakomoka iriya kwa badomi muri za Bukombo 11 n'abanyanga babiri kumana oya iyo ni hariya muri ntuza muri sekitere wa Nyanga nuko nari nayibagiwe iyo bira yabaye hariya za ntuza iyo muri Walikale n'ubundi abo nibo biri potinze muri M23 nuko mbajije bira mita nibuka ko nigeze nguhereza bira y'ibyabaye hariya muri Walikale yego naho kumpati ni mati naho kugeza amagingo yamaze kumenya batandatu nabo bamaze kuhagwa impati kitso amaze kugwa batandatu M23 ifata n'inkomere yabo imwe ubu ngubu iri kuvurirwa mu bitaro muri bamujyanye kuri poste de santé hano bita Bweru wenda bashobora kumunanirwa bakaba bamujyana niba ari poste de santé niba ari centre de santé ni entre centre de santé cyangwa poste de santé ariko nkuko ashobora kumeza transfer akaba yajya imweso cyangwa yajya kicanga cyangwa yajya kirumbu bo iraterwa n'ubuzima bwe uko buraba bumeze iyo niyo bira noneho akaza no kuba hafatiwe n'ubundi n'izindi ntwaro zigiye zitandukanye n'ubundi hariya kuko hafashwemo amaka karanseti 7 hafatirwamo na RPG byo babashije guta yari ifitwe ya RPG ngo yarasishwaga n'uwitwa Gatonto Tonto nawe akaba yanahasize n'ubuzima muri abo bahapfiriye n'ubundi hariya za mati Tonto ni umuzalendo ariko ku makuru nkumva yuko nawe ari umu FDL n'ubundi wagiye mu wazalendo nimba ntagari mpati gusa ahubwo nakabira nk'uko twabivuze naho haravugwa imirwano iyo yakahiraho iyo iteyite o imirwano y'agahira yatangiye na ejo imaze gutangira ejo baza kugaba ibitero aho baje kugaba ibitero rero bari baturutse po aho bitazabuhimba no barazamuka bagera ahantu bita mu Gasake ariko intare za Sarambwe ziza gufata amakuru y'uko baje ntiho zamanutse nazo ziza kuko defense ya M23 nabwo irigahira santre iri hejuru aho bita mu Bigogwe muri defense wa musozi wo bita Bigogwe yego uno ziramanuka intare za Sarambwe ziza igahira zimaze kuza gahira ziza gutegera aho ngaho noneho bagira n'ikindi gitero n'ubundi bari bateguye kivuye ku mugezi wa Bushahara kinyuzano bita Kamatembe none intare za Sarambwe nazo zivandi Kamatembe ziza gutegera ahantu hari agaposte de sante kuwitwa Salomo abaro ziza kuri Rambushi noneho bahageze ejo bamaze kuhagera ejo intare za Sarambwe zibakubita umuriro rwose zirabotsa zirasamo 9 zimaze kurasamo 9 barongera basubirayo muri iki gitondo barongera baragaruka te nabagaruka muri ya style ariko noneho baza bari kwataka bamwe bavuye hakurya Rushoga baza bari guturuka kuri wa donc ahantu bita mu pronunciation banyura ahantu bita ibusasamana uno baza guhingukana ku mushoko bari kuzamukana itambi bagize ngo burire bari kwerekera ahantu bita za Nairobi baze guhingukana bita komesha baza kugwa muri ambushi ya M23 yari yategeye ku mugezi hafi y'imirima yo kwa bavugirije manza n'umugabo witwa Simoni witwa Gakwandi mu mirima yabo
ko niyo makuru bambwiye babategera muri iyo mirimo uko babavugirije no kwa gakwandi noneho batangira kubarasira aho ngaho barongera babasubiza tambi muri iki gitondo babandi bari bamaze kurasirwa tambi barongera ageze ku mashuri ya tambi barongera bambuka hakurya bari kwerekera hejuru kwa donke kwa Kamuzinzi aho Kamuzinzi bamwikiye n'ubundi kunzuye abariho bajya bamaze kujyaho n'ubundi donke kunzu ya Kamuzinzi no kunzu ya Nguyiti M23 imaze gufata amakuru n'ubundi rongerira manuka baraza bahanganira hehe bahanganira handi gahira sante barongera barashwiragira amanuka munsi mu cyungo ku mirima ya Bayisaka ngo nimwo bamanukanye ariko ubu ngubu M23 ku makuru mfite na buno irateze hariya za tambi irateze za gahira irateze kuri bushahara Dokingo yashyizemo imitego no ku kiraro cyo kwangura no yashyizemo hose yashyizemo imitego ku buryo nawo bashobora kuza ngo bamenere bari kwinjira hariya muri kira gice cya gahira noneho bakabikavugirwa ko no mu ntoki zaho ngaho aho bita muri za nyagahondo umwe ngumwe hose ngo wazalendo bashobora kuba bagiye birukankira aho bari gushwiragira ukumva yuko hariya za gahira n'ubundi navuga uko bari kuko bari bambutse amazi ariko akaza abo bari baturutse n'ubundi hariya hepfo za Buhimba ni babandi bakorana na wundi itwa Apollo beba mwiyo mirwano nta wazalendo baba baguye bo bahaguye ku makuru mfite nuko aguye batatu umwe niwe waguye kugira noke ahantu bita mu Kiveti abandi baguye gahira yego ariko noneho baguye gahira yego beba ubwo hariya iyo mirwano ya Basali mu koto ubwo nta cyerekezo nta gihura n'icyerekezo cya Masisi zone cyangwa naba nibiri oya ntabwo ari icyerekezo cya Masisi zone ahubwo Bashari Mokoto na za Karembe byose biri muri Mokoto ubwo nari nyuranye nari Basarambwe nyuma yo gufata icyerekezo cya Pinga zinjira Walikale zaba wenda zagize gutya zikaba zishaka no kwerekeza Masisi zone oya ari Masisi zone ni hariya wenda twavuga za Gisuma cyangwa bakaba bari hariya za Busihe cyangwa za Muheto aho ngaho niyo cyaba ari icyerekezo cyo kujya Masisi zone cyangwa iriya za Kaniro Masisi zone ubwo basa nkaho bayibikiye nkurikije icyerekezo bari kwibandamo nkunda bayibikiye ariko kuriya bari kumanuka ari ukumva bari kwerekera muri za Mukengwa bashobora kumanuka n'ubundi bari kwerekera ariya za nani za Rukweti bakamanuka Rukweti cyangwa bakambukana amazi n'ubundi bakajya za Miyanja iyo bageze Miyanja n'ubundi babasa naho begereje kuri Masisi zone naho bavuye aho ngaho za Gahira bakambukana za Miyanja cyangwa bagaca za Gahanga baza guhinguka inyuma umusozi wa Gahongore n'ubundi bari kwinjira muri Masisi nazo ni inzira werekeze sasa noneho hahandi bita ngo ni Masisi Oboru Dilaki Bemba ntabwo nta bintu byoroshye Masisi Oboru Dilaki ni ngo twa duce tubiri dukunda kubera misiganiro hari Sake na Bweramana reka duhere Sake naho haravugwa imirwano ndumva rwose access nyinshi zo muri Masisi ntabwo ibintu byoroshye yego Sake ho bimeze gute bongeye kwambikana urugamba rwo ruteye gute kuko hari n'amakuru numvise kare yuko ngo imirwano Sake iheruka nko kuwa gatanu kuwa gatandatu ngo amaze nk'iminsi itatu ntayo ariko andi makuru akatwereka ko noneho ihari ariko n'ubundi mu gitondo hari imirwano yari irimo kuko hari iriya FRDC na bariya wazalendo n'ubundi baje hariya ku mugezi wa Gihira M23 bakorera waka operation ihatwara amashinigane ihatwara imbunda ihatwara ni motorola communication yabo ngira ngo wende impamvu bitavuzwe cyane ni uko wende na ka operasiyo koboneje urumva bari wazalendo bagira abakozi batandatu noneho ni nka operasiyo yo kubambura izo ntwaro mu buryo wenda hatanguzwa amasasu menshi akaba ariyo mpamvu wenda abantu babona yuko n'ubundi nta mirwano yari ihari ariko kuri iyi nshuro ingoma zishobora kuba zahinduye imirisho Sake Bemba ingoma zahinduye imirisho ntabwo ari ukuvuga wenda ngo ni kuri icyo gice n'ubundi icyo gice cya hariya uri kwerekera za Rutobogo ni igice n'ubundi kiri hariya muri centre navuga ko ari igice cya centre
kuko intare za Sarambwe zagerageje kwegera imbere biza mu centre. Zimaze kuza muri centre, zimaze kuza muri centre, donc zegera centre, zimaze kwegera centre niho bari aba wazalendo n'ubundi n'aba FRDC ya koalisiyo yaje kubagabaho ibitero. Nuno ije kubagabaho ibitero manzane nabivuze ko n'abaturage benshi basa no bari bamaze kwivira muri centre ya Sake. Bari bamaze kwiviramo n'uwamaze kuza kubagabaho ibitero n'ubundi nabo barahangana ku buryo barakocaguranye bigeze nko mu masaha abiri. Barakocaguranye rwose n'amasaha abiri muri uko gukocagurana wazalendo na FRDC donc iri ya koalisiyo n'ubundi isubira inyuma. Isubiye inyuma M23 nayo irayikurikira ishaka kugira ngo iyinjirane muri centre. Ishaka kugira ngo iyinjirane muri centre ariko bo ntago bibashije gushoboka kuko bayiteyeho ikintu nakwita nk'umuriro nayo bayiteyeho umuriro irongera yisubirira inyuma. Isubira inyuma noneho ariko isubira muri bya bice byo yabagamo. Ntabwo yasubiye inyuma ngo itakaze ibice byayo aho yari yamaze kuza amaze kwavansa niho yakomeje n'ubundi niho yakomeje yibera n'ubundi ariko umuntu none bizaba ari strategy za FDC ikavuga iti M23 ikukameza igenda isatira binze pinga yinjira mu kwa likari fata ibice ikanatse pingamo ibitero hano Sake pingere nabi wenda ibe yagabanya umuvuduko hiryo njyo za werekeza pinga na za walikale kandi cyane ko walikale effective iri hasi pale raporo yabo icyo kiro kivuga hehe bo kandi M23 yagiye kwiyenza hariya Sake yagabye ibitero kuko yo ubundi yegeye imbere iraza donc iravansa iri kwegera FDC iri kwegera muri centre ya Sake. None FDC imaze kubona yuko M23 yegeye iravuga ati abatipe ko bavuye mu birindiro byayo bakaba batwegeye n'ubuhoro bahita batangira baravuga ati no igifo natwe tukareba icyo gukoreka tubagabeho ibitero babagabaho ibitero donc FRDC igaba ibitero hahandi we M23 yamaze kwavansa n'ubundi rurakocagurana rumaze gucocagurana M23 isa naho ibarushije imbaraga irabapusa ibapushije imaze kubegera isa naho yamaze gusingira donc centre neza yayigezemo uno bakoresha bya bibunda biremeye cyane. M23 avuga ati aba bantu bari gukoresha bino bibunda biremeye bari kubitera hano reka twisubirire inyuma nabo babasubiye inyuma baragenda bajya muri bya bice byabo bari barimo kuko bari basa naho bamaze kugera ahantu nakwita hibonde hatanagaragara neza basubira muri bya bice byabo noneho nabo barongera bakoresha bya bibunda n'ubundi aho barongera barasa kuri FRDC na wazalendo bitangira bimeze nk'ahantu ni nka bya indi by'amasharingi gusa byari imirwano bisa naho bihagaze ni gutyo situation yagenze uri kumva ko aribo bagiye kwendereza ni birwano byabaye nyine itari yose ho nta baba babiguyemo ku mpande zombi ibimeze gute bo kitebira y'abasirikari ba FRDC bane wazalendo barindwi harimo nabo muri mu Burundi babiri. Abarundi bo ngira ngo buri gitero natakariza abantu aho ngaho Sake nabwira mana bo manza benda kuzashira rwose bo benda kuzashira kandi bari kongera abantu bari kubongera ariko iyo babongera uko babikora bwose burya ngo ntabigwira bigenda byaranze rwose bintu buri munsi wenda niba babiri buri munsi babiri ntikumva yuko bizageraho bagashira burundu ntabwo byoroshye reka mpite tujya kuri ka gace kandi nako kari kuri Masiso Bordi Lac nibwira mana emba hano hantu nabo dukomeje ku Barundi ni
nubunda na bwera mana usanga ariko basa nkaho rwose bahashyira imbaraga nyinshi ariko bari kumwe na Farsen wazalendo na za FDLR ngira ngo na za SADC zarahageze kuri inshuro rero nabwo haravuga imirwano nubwo naho amaze igihe bahagaba ibitero bagerageza kugira barebe ko basubiza inyuma intare ariko byarananiranye uyu wa mbere rero kuri inshuro nabwo ngo bongeye ewana kuri no kuri uyu wa mbere rwose bongeye bashyiramo n'akabaraga rwose ubona yuko bari bafite umugambi utamenye uko uteye cyangwa se utaranakomeza wari uvuze ngo tate Juventura niyo yiyenze ushobora kuvuga ko ari yagabye ibitero ubwira abana aho byo kwiyenze ngo bimeze gute naho niho yagabye cyangwa yagabwe yagabweho oke ni contraire yego yagabweho ibitero imaze kugabwaho ibitero n'ubundi yo urabizi yuko akenshi ujya usanga ko yitegura mu buryo bugiye butandukanye kandi noneho hariya bwera Imana aho navuga yuko Juventura amaze gufata donc ikintu nakwita nk'ingamba izo ngamba yamaze gufatira hariya ni ingamba zo kumva yuko batayitera ngo bagere muri ya misozi kuko nayo niyicungiraho burya uya baramutse bayambuye ya misozi ewana kaba kayinani ni bitero rero byari bimeze gute ko mva bongeye bo ni bitero byari byateguranywe imbaraga n'ubundi niko navuga byari birimo imbaraga rwose kuko baje kwataka baturutse Minova noneho bazamuka n'imbaraga nyinshi bashaka kugira ngo binjire hariya oke binjire hariya bari kwerekera muri za Kiruku niho bashakaga kugira ngo binjire noneho bafate iyo musozi wa hariya za Kiruku niyo wabonaga ko ariyo gahunda n'ubundi bari bafite noneho baza guhura n'uruva gusenya kuko intare zasangwa yagira ngo zari zamaze kumenya amakuru ariko ziba zinanyafite zijya gutega zimaze kujya gutega baraza nabo hani niba bamenye yuko wenda intare za Sarambwe zaje kuwategera naho badeborda yanze intare za Sarambwe zategeyemo noneho baza guhinguka hejuru y'intare za Sarambwe uri kumva yewe ntabwo byari byoroshye noneho uwo mutego uburaswasi noneho zaza intare za Sarambwe zagiye gutega nazo ntizamenya yuko bazihingutseho bari hejuru yabo noneho nk'umwe hejuru nko muri metero 500 uvuye aho bari bategeye hari ahandi intare zasarambwe n'ubundi zategeye n'ubundi ariko zitega indi nzira ko bati bashobora no kuzaturuka no muri ino nzira uno baturuka muri ino nzira naho reka bapfe kuwashyira umutego doke bawushyira mu batitego bari kubati ni wa wundi w'intuza tu oneseje ame ati nta wamenya naho bashyiraho uwo mutego kuko babashyize wenda henshi ariko aho bari bashyize imbaraga cyane bari bazi ko bazamukira nabo bahadevoruza bajya guhinguka ahandi babahingukamo hejuru noneho babandi babahingutseho babona ni igitero kimwe cya simusiga kinshi bo bari bakeya batageze nko mu mbare ngo manza barabasirikare mu 28 yego noneho bagerageza guhangana nabo bararasana barakocagurana babandi bo hasi bateza ari benshi bati aho batipe se bigenze ute bajya ku cyobo kuva ku byombo bitangira gusakuza ibyombo rojya confirm ndova hey hapa tu ametuingiria bwana na nakuwa na mia mingi confirm hii sendi gutyo bari kuvuga ku byombo isha kuwa mwingi kabisa adui anaingia hapa bahita bavuga ati arade boruze bahita batuma karamforo noneho babandi bukasi bari bateze ya adui yari imaze kwinjira n'ubundi iri kuzamuka kugira ngo yurire muri ya misozi uri kumva risa naho rwose ewana igeze ikintu nakwita avancement rwose yari imaze kugera ahantu imaze kuzamuka ku buryo yashoboraga no kuba yari irazamuka ikabageramo hejuru mu musozi noneho barabakubita kubamanura baza kumanukira kuri abandi bari bateze ukumva ikibazo bahuye nacyo abo wazalendo nabo ba FDC nabo barundi hejuru barabakubise noneho baramanutse bari kugwa muri babandi bari bamaze kudeborda noneho
bagize impfu ebyiri bagize rwa rundi rubakubise ruguru noneho baramanutse naho bari kwirukanyira bari kujya bazi bari gufatwa mu ntuza bafatwa bafatwa aho rero niho bahondaguriwe barahondagurwa ku buryo amakuru yo mfite nuko haguye 37 kandi uri kumva bari bagiye wenda bageze nko muri 37 barahagwa harimo abarundi 11 ntabwo byoroshye n'ubundi nibo biganje oya uri kumva wenda n'abandi uri kumva 37 abarundi akaba ari 11 abandi bo ni abakongomani tu ariko harimo wazalendo ubu ntibabura FARDC ntizabura ubwo ubashije gukora kugenda ndabona se abarundi avuga atari bo bahaguye benshi niwe bahaguye benshi none se kwari cyo cyabazanye baratanindiye ubweramana bazaruhuka rwose utwo dusozi twa Ndumba na Gatsinga muswe badufashe bazadufate ntabwo mbujije rwose yewe yewe ntabwo mbabujije kabisa pe Mission impossible. Icyonzi cyo kugira ngo bibashobokere. Ewe, kerekana niba ajya gutabaza Hitler ariko siko na Hitler yigeze atsindwa. Haya Hitler ye nawe yigeze atsindwa n'umunsi n'umwe. Hitler yaratsinzwe ariko namba nawe byivuze yari yafashe Ubufaransa, yafashe za Polonye, yafashe hafi Uburayi bwose ariko atsindwa hari icyo yakoze. Ariko byarangiye atsinzwe da. None bona n'akantu na kamwe bari bafata. urumva ntanakamwe karezibisa na kamwe baragaragaza rwose abarundi ubwo ibyabo bikomeje kwibazwaho ubufasha bw'igisirikare cya FARDC burakemanga yego noneho muri ibyo ahubwo n'imbunda bari babashije kuhazana zimwe na zimwe zafashwe na M23 hari imbunda zafashwe rwose zama SMG n'amabokse y'amasasu afashwe amabokse menshi ngo amabokse ageze muri 38 kumva ni amabokse menshi ni yamura iyo ngiyo yakora akazi kenshi rwose urikumva ko icyo gitero cyo kuza kwataka M23 hariya navuga ko hari avantage kuri M23 kuko yabyungukiyemo bo imirwano ubungubu yahagaze ariko hariya sinzi ukuntu ko zatuvuga ngo imirwano yahagaze tuzatuvuga ngo yacogoye nziza ntiyacoguye naho guhagarara nitamuro naho guhagarara rwose ni nk'uko wajya kumva kano kanya n'ubundi subiyemo bemba reka tujye ku yindi ngingo ngira ngo mu gace ka Kalehe haravugwa umwe mu bantu bishwe azizwa ko ari uwo mu bwoko bw'abatutsi bemba iyi nkuru yo iteyite iyi ni inkuru y'akababaro inkuru y'agahinda rwose gusa Imana imwakire nuko nibagiwe n'amazina yiwe mbo bamwishe bavuga ngo yuko ngo ari intasi ya M23 kandi muri Karehe reka amavuge neza muri Karehe abo mu bwoko bw'abatutsi ni ahantu bagiye bagerageza kugura imirima cyane kuko naho muri Karehe ni ahantu haberanye n'ubworozi noneho bakagura imirima bagashyiramo ibikuyu abandi bakanatura n'abatuyeyo bari batuyeyo noneho abo bari batuyeyo n'ubundi bafite amazu ariko nabo babashije guhungishwa n'ubundi kuko Karehe nubwo bavuga ngo niy'abahavu niyo kutime kuko aribo bashyafu kutimye kuko bahita ngo ni muri Buhavu ariko abarwandofone barimo benshi ariko noneho uwo nguwo niba ari amakonfure yo kugira ngo bamujyage imirima yarana bari banafiteyo n'inka noneho bamushinjije yuko ngo yaje kunekera M23 kugira ngo M23 ibone uko izinjira hariyo yari muto afite nk'imyaka munsi ya 45 ni umugabo bamwishe yitwa kuko hari harimo FDL harimo wazalendo harimo na FRDC niho bamwishe bamwikira
bamwicira aha muri territoire ya Karehe muri groupe Mbinga Sud kuko ariho Mbinga Sud na Mbinga None akaza ni muri localité ni muri Karehe muri groupe Mbinga Sud ariko ni muri chefferie de Buhavu muri localité Nyamukubi Nyamukubi ni hegereye hafi ni hafi yo Bordelac noneho baramwica baranyije umurambo we bawuta mu mugezi bita Gishonzi Gishozi nibo babashije guta umurambo we noneho umurambo we ikintu cyaje kubabaza bwa na Claude niwe mvu ndi gutabaza n'intare za Salamwe ati nibihutishe n'ibitero byo muri Karehe kuko population yo muri Karehe n'ubundi nayo irababaye kandi ifite nayo ibikomere igomba kugira nabo bakareba ko bayiribera ukubona nubwo M23 atangiye yongeye liberation n'ubundi kongera uturere ariko irebe ko yarwana n'abaturage bo muri Karehe rwose hari impfu nyinshi zikomeje gukorwa n'abazalendo n'urunguru wazalendo bararwigamba yuko bishe M23 kandi yari umuturage bararwigamba FARDC nayo ikarwigamba FD nayo ikarwigamba kandi yari umuturage usanzwe bamuziza ubwoko bw'igufu yego wanda kwita kintu cyo kuvuga ko bamushinja kuri nasi ya M23 hari ibimenyetso bifatika wenda bagaragaza ntabyo Claude nacyo nuko ari umututsi gusa nicyo ikimenyetso n'ubututsi nta kindi nazo byose ni nta kindi kimenyetso bafite wenda nibyo yabaga yafata inka akazivana akazijyana za numba akajya kugurisha cyangwa yagerayo wenda gurishije nk'ibimasa akagura inyana n'akayizana aho ngaho yakoraga ibintu by'ama déplacement donc aki déplaça akaba yagira no mu bice birimo M23 kubera bya bindi bye by'ubucuruzi wenda nicyo atabagiye he ati binibi ati gutya na gutya ati noneho bakongeraho n'ibindi bintu hari ibintu byabo bajya bavuga ati president runaka niwe uba wamutumye kibaza kubonana na president bazi ko ari ibintu byoroshye kugira ngo ujye kubonana na president kubonana na meya birakugora kubonana na president niyo byakorohera ko bakamushyiraho ibintu gusa imana ibi gukora idashira ariko M23 nayo imenye icyo gukora rwose kuko muri Karehe bari kurira abaturage bari kurira abaturage bari kurira kandi nta wundi mucunguzi n'umurengezi bafite buretseyo uvuga ngo bari kurira ngira ngo byari bishingiye kuri kese y'uwo wishwe azizwe ubwoko bwe hari izindi kese zigaragaza aho ngaho zirahari tena nyinshi uribuka mu minsi yatambutse n'ubundi hari umucuruzo twise Beya witwa Gafikiri Beya Goma yego binigeze no kumuvaho ube yagoma bamwishe ne bari kumuziza ko yanze kubindika abazalendo bicwa n'umuntu abo kumukoloneli wiprokaramye na ufite ikimayimayi cyo ngiyo muri kare harundi mu motari bishe bamuziza uko yanze ko bahereza moto ngo bayigendeho baramurasa rapfa iyo ni indi kesi hari abandi bapolisi n'umumotari nabo barashwe abapolisi ba FARDC nako ba guverinoma ya Kongo barashwe nabo n'umumotari barabarasa baraswa na wazalendo hari undi mukobwa w'imyaka 18 baherutse kuviora bamaze kuviora baranamurasa n'ama kese menshi ntabwo umuntu ayavuga ariya muri Karehe agaragaramo cyane akurwa na wazalendo agakorwa na FARDC bwa na Claude none abaturage we abaturage rwose baratabaza kugira ngo batabarwe baratabaza pe ariko intare zitaramugira ngo muri Karehe zishanze zikagira numvise zikagira n'icyo kintu cyo muri Numbi wa mugari ko zakwamye hamwe aho ngaho muri Karehe zagize gute ko zidakora avancement ho bemba wowe ku bushishozi bwawe n'amakuru ugenda uhakura byifashe bo sinzi impamvu zamaze kuwakwamira hariya ariko noneho nkongera nkibaza ikibazo kimwe
kozo zijya hejuru iyo ni hejuru hari azarumbishi za numbi za shanji ibyo ni ibice biri hejuru cyane hari amasinani karehe ya obor de lake ko biti kuki batinjira ngo naho babe bahaje kabona ko nacyo ari ikibazo ari nayo mpamvu wenda population n'ubundi ikomeza kureklama iri gusaba ubutabazi ngo babatabare aho ni ikibazo cya efektif kuko ikigaragara nuko avansumaza emuventu ngo igana South Kivu isa nk'iyabaye izisubi kuko urabona ahubwo ko iri kwibanda mu gushaka gufata ibindi bice muri Masisi yinjira no mu zindi teritwari zirimo nka Walikale wowe si ko ubibona yego ibyo ni iby'ukuri ariko no muri Walikale no muri Karehe n'ubundi urabona yuko inzira nubwo navuga ko ikiri ndende ariko ni ya yindi naho bazajyayo ikigaragara nuko South Kivu basa nkaho bayibikiye baba barayiretse gatoya wenda babanze binjire muri Walikale kuko turabona bafite umuvuduko mwinshi muri Walikale bashobora kuba rero South Kivu wenda babaye bayiretse gatoya ubwo wabona nawe bari kuyipangira abahungu ndabizi ntabwo boroshye rwose icyo nzi icyo ntabwo ariya muri Walikale nako muri Karehe naho nuko barira amasaha mu minsi mike urumva ruri gukucagurana hariya beba reka zite tujya kuyi inkuru rero ngira ngo hakomeza kuvugwa rwose imirwano Walikale M23 bayinjiyemo ngira ngo na kare watubwiye uko wazalendo baba ni babanyanga ibihagaze uko abaturage biteguye kwakira M23 n'uko guverinoma yako bashobora kubyitwaramo ariko turabona umuhoze ari umudepite wibamwita Munubo Juvenal Munubo Juvenal ancien député national uyu nguyu rwose yagize icyo avuga cyane cyane nyuma yaho M23 yinjiye cyangwa se itangiza ibindi bitero bishya muri teritwari ya Walikale aravuga ati mugabo bemo bo Munubo Juvenal yagaragaje ko kuba M23 ifashe kare agace ko muri Walikale kare agace ka Walikale n'ubundi ari ibintu bigiye kuyongerera imbaraga aravuga ati kugira ngo donc umutwe wa wita ngo ni donc ni nk'aba milice nabo niko babita FARDC nabo bita ko nuza ari rebellion Nuno baravuga ati kuba umutwe nka M23 ugifashe winjiye muri Walikale mushiremo imbaraga zidasanzwe mugirute mu barwanyi bakuremo kuko bigiye kubongera imbaraga zidasanzwe bikurikiranye n'iki n'imari donc minere icyo bari kwirebera ni ya zahabu yo muri Walikale ati barayidutwaye yego ati ya M23 igiye kugenda yexploite birayongera imbaraga iyo mara kuyongera imbaraga rero niko kwa gutsindwa niko bo babivuga ati mugerageze murebe ko mwabatangirira hasi agatabaza FARDC agatabaza wazalendo agatabaza bari ya bose kiriya gikoalisiyo n'ubundi barimo cyose abahamagarira rwose kugira ute yuko bareba icyo gukora noneho bakabakura hariya mu buryo bwihuse kuko nibatabatangirira hafi ibintu bishobora kuza kubabana bibi baravuga ati ni M23 urabona ko ari M23 iri for we niko yabivuga niba akanabitangaza akavuga ati no niba FARDC babona yuko badashoboye kuba bahangana nabo niba begere noneho basaba imbabazi barebe icyo baganiraho bice muri negotiation kuko ibijyanye n'isasu byamaze kubananira ariko byabananiye kuko aravuga ati noneho mwayinaniwe idafite ahantu hari minere nko muri Walikale harimo zahabu n'ibindi umunsi bagiye kuwafata kuko nabo bajya bakora nk'imashini muzingo noneho muzaba mugishoboye noneho no kuzahabakura mushobore mu banegosi hakiri kare murebe ko mwabishyira mu biganiro mubivane mu bijyanye n'amasasu naho niba atari ibyo ngibyo ati murarubonye rwose murahejeje
urashiduka iri kugura na drone nyayirabi iri kugura na drone kandi noneho wenda nuko yanga kuzigaragaza inziko ya movement wenda nayo ni yaburana n'utu drone nka tubiri kuko nako isa ku ifite nka duce tw'ubutasi ariko tipo uto kugaba bitero eh kuko nabwo wambwira ngo amakuru iramenya gukontrola ikirere ikontrole indege zingi kontrole drone laita yigira nago yazashoboka yabifite se ifite za radar cyangwa ibiki sinzi yo ndabikora radar nazo yazigira ibazi dufite noneho niyinzira muri warekare wa mwunganyi mu izo zahabu laita ibona n'ibindi birenze ni kwavuga we yego noneho n'ikindi kibi ari kugaragaza aravuga ati naye mu venturwa cyangwa donc guhera muri za 2005 nta mutwe wa rwandofone wabashije kuba wakwigarurira nguze ugere muri warikari SNDP nabwo igeze igera muri warikari naye mu venturwa ya 2000 SNDP ahantu yagarukiye ni gashuga ntigeze igera na pina ntuzi na karembe naho ni gashuga amazi ita yarahageze bigeze aho witwa na uzaza kuha bakuru witwaga umupari kwitwaga Jean Pierre aza kuha bakuru hari yaza gashuka basigara bafite mweso mweso nayo ntabwo bayibayemo igihe kinini barakomeza bibera kicanga mweso nayo baza kuyibaka ni ukuvuga ngo ino M23 niyo igize imbaraga zo kuba yakwinjira mu materitoire anganuke kuko yanabivuze aravuga ati no bamaze kugera muri warikare ejo bazaba bari gisangane arababwira ati ejo bundi barataka karehe uzajya kumbumbe bamaze kugera Bukavu ejo bundi uzajya kumbumbe Bunia na Zabeni byabaye tombo bari kwinjira muri Ituri ati nyamara muri kubyita ibintu byoroshye ariko murambarira mu byumweru bibiri uko biraba bimeze ati ngendi ancien député national kuko buno buriya ntabwo akiri député ntabwo abaturage bamutoye ariko ibyo ndi kuvuga ngo muzabona ko ari ukuri mushaka mwareba ukuntu mwakwegera intebe y'ibiganiro nizo nama yatangaga ati baraje bagiye kuhinjira kugira ngo muzahabakure ewe we yakwanga batagiye muri warikare ngo baza no kare akazahabo batangiye no kureba ko bashyira agashahara k'abasirikari nabo baba bahemutse nibahinjire rwose nibahinjire da no nise nibakeneye n'amafaranga asaputi urugamba rwabo be yego da none se nk'abari abana bakeneye agasabuni bakeneye akabote gashya bakeneye nabo kuba bagura ka foromaje ubusa uri kumva ni ntibahagere rwose pe ariko ubwo arabo akaba arababuriye rero depute Munubo Juvenal Munubo Juvenal yego yego yenda turagushimira cyane rwose ahubwo urakomeza kuyakurikirana urumva ko yaba kwiyo axe ya Kalembe M23 ikomeza gusatira pinga irakomeje M23 inzira muri warikare ikomeza kugenda yegera imbere n'ahandi hagiye hatandukanye nshobora kuvuga imirwano igihe cyose rwose ubona iya mashya ubwo ni uguhita tuyageza ku bakunzi ba ndatibinwabe ko bimeze yego yego Claude we yego yego ugira ibihe byiza Bemba nanjye Imana ikomeze ibagirire neza.